Twongeye kubasuhuza abakunzi bagubwa neza TV aho muri hose, abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo ndetse no mu mujyi wa Kigali. Rero tukomeze kubasuhuza, mukomeze kugubwa neza, abari hanze y'imbibi z'u Rwanda, abari mu bihugu bigiye bitandukanye. Turabasuhuje mwese, abari ku mugabane wa Afurika, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'indi migabane yose. Mukomeze kugubwa neza mwebwe mudukurikiye. Rero mwebwe turabasuhuje, mugubwe neza. Uno munsi rero tubafitiye inkuru zigiye zitandukanye nyinshi, ariko tugiye guhera kuri iyi nkuru ibabaje, inkuru ya moto ihiriye none ahangaha aka kanya tuvugana, ihiriye hano i Kanombe imbere y'ibitaro. Izi moto za vuba vuba zino zitwara ibintu babatumye bakajyana ahantu, niyo moto ihiye muri aka kanya. Rero yaba itwitswe n'iki, byaba bigenze gute? Ibyo byose mu mwanya turaje tuganire n'abantu bari bahari baduha ubuhamya. Ariko moto irahiye, irashya, ntiyasigarana n'akantu na kamwe, ndetse gushya no kugeza kuri plaque itabasha kugaragara. Ni moto ihiye, abantu benshi bari kubivugaho ibintu bigiye bitandukanye byinshi. Bamwe baravuga ukwabo n'abandi bakavuga ukwabo, ariko ni moto ihiye nk'uko mubireba kuri screen za Gubwa Neza TV. Ni moto ihiye neza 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 neza, ntihagira akantu gasigara, ntabwo wamenya ko ari moto. Nyirayo akaba akuyeho burundu, nta kintu na kimwe aramuye. Rero muri aka kanya tugiye kubumvisha amajwi y'abantu bamwe na bamwe, uko bagiye babivuga, uko bagiye babitangaza, uko moto yatangiye ishya. Ibyo byose mu mwanya turaje tubavire muzingo, mumenye n'iki se gitumye iyi moto ishya, ku buryo bagerageje no kuzimya bikanga. Kizimya mwoto barazizana bagashyiraho, bakazimya bikanga, kugeza naho polisi yahagaze iravuga ati nimuyereke ishye burundu irangire. Iyi moto rero yabatwitswe n'iki? Mu kanya rero turaje hari naho mubonye umupolisi avuga ati yihorere ishye yarangiye, n'ubundi bazimije biranga. Rero ibintu byari biteye ubwoba, ni ibintu utamenye ibyo ari byo, ntago wamenye icyayitwitse, usibye ko tuje tukabaza babonye ino moto itangira gushya batubwire uko byagenze. Rero mukomeze mudukurikirane, mukurikire ibiganiro byacu bya Gubwa Neza TV, tuzajya tubagezaho akantu ku kandi. Rero ngiye abamotari bumiwe, ibibazo uko byagenze nguko. Rero reka tuze twumve icyo abantu bavuga babonye iri gushya, batubwire uko babibonye. Rero naho mu mwanya reka tuwumve. Ariko banza yaje ari kuri ya moto iri kwaka, iri gushya kuri ya yenda ntabimenye. Ntabwo yaza yakahita bibona. Moto birimo essence yaza yaka. None se ku buryo yaparika akajya mu byo yajyamo, yarangiza akagaruka igahita ishya? Yari yinjiyemo hariya. Yari yinjiyemo hariya mu gusohoka sohotse iri gushya. Wasohotse asanga iri gushya? Asohotse asanga iri gushya. Na farumasi ageze amahirwe we. No biratangaje kabisa. Umupira umeze gute? None se ngayo ngo koko rero byari bimeze. Abantu bose ntago bari kubivugaho kimwe, nta nubwo babyumva kimwe. Rero birangiye moto ihiye, ntacyo babashije kuramura, ariko nta uramenya n'ubu icyaba cyateye iyi moto gushya. Nituza kumenya icyatumye iyi moto ishya kuriya bikarinda bigera hariya, turi buze kubamenyesha. Ariko ni igihombo gikabije, ni igihombo gikomeye kubona moto nk'iri ishya pe ikananirwa kuzimywa. Ntago byumvikana uburyo kiyananiye kuyizimya. Abantu bose bangana kuriya, hari imbaga nyinshi y'abantu, yari yuzuye rwose, huzuye abantu benshi cyane, abantu bose bashungereye, ariko moto inanirwa ko bayizimya. Mu gihe tubona ahandi ikinyabiziga gitangira gushya ukabona cyazimye, ariko ahangaha ntago hamenye ibyo ari byo rwose. Reba hari abantu benshi cyane, n'abandi bari inyuma yacu aho twakamereraga. Ni ukuri rero byayoberanye by'iyi moto ibyayo rwose. Nitumenye ikindi kintu turongera tubabwira uko bimeze. Nakagaruka rero bakunzi ba Gubwa Neza TV, nkuko